ko nshaka amasaha akomeza kudusiga nagira rero ngo sabe abari hanze bose bari kunyumva binjire bicare mu byicaro byabo kugira ngo dusabe umuyobozi mukuru w'ishyaka adutangirize iyi gahunda. Murakoze. Karibu nyakubahwa Marangwa. Kitiara oye! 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 Gwinipate oye! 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 Demokrasia oye! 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 Muraho neza? Turabasubije cyane kandi turabakiriye. Turabashimira mwese bashoboye kubahiriza igihe. Ariko n'abandi bari mu nzira nabo badusanga dutangiye tubatekereje ko tutakomeza gutegereza kuko amasaha yo ntabwo arimo dutegereza. Uyu munsi dufite ibikorwa byinshi. Dufite igikorwa cya mbere ariyo mahugurwa turi bukore ajyanye n'imyitwarire y'abanyepolitike mu Rwanda. Ubushize twabikomojeho ariko tugiye kongera kubisubiramo cyane kubera ko ni ikintu gikomeye cyane nko ku mutwe wa politike wemewe n'amategeko. Umutwe wa politike uri mu nzego za leta, hari uburyo tugomba kwitwara burenze ubwo twitwaraga mbere, uburyo tugomba kuvuga, uburyo tugomba kubana n'abagenzi bacu mu giturage, uburyo tugomba gutangamo ibitekerezo byacu, ariko kandi n'amategeko abatureba tugomba kubahiriza. So byose turashaka ko tubisubiramo kubera ko tubyumvise neza bizaduha ejo hazaza heza. Tutabyitwayemo neza tuzahura turi kwa kundi tufungwa dukubitwa ariko twizira, ari twe twizira. Muri kunyumva ngira ngo cyane kuko na n'ubu ni mu cyumweru gishize abantu bacu b'i Karongi bagize ibibazo, n'ubu bashobora kuba bari hano, ntabwo nshaka kuvuga amazina ariko kugira ngo bahageze cyangwa se bari mu nzira. Bagize ibibazo ku buryo umwe muyobozi wacu w'ishyaka, umwe mu bayobozi bacu w'ishyaka, umugore we yari yafunzwe. Byafashe imbaraga nyinshi cyane kugira ngo uwo mama afungurwe. Gusa amahirwe muganye na polisi, muganye n'inzego, tujya kugira Imana arafungwa, n'abandi bose bari bafungawe nayo bose barabafungurira icyarimwe. Ariko ayo mahirwe ntabwo twakomeza kuvuga ngo tuzajya tuyagira igihe cyose, ari twebwe twizize. So niyo mpamvu tugomba kumenya ukuntu twitwara, ibyo twirinda. Abenshi bari hano murabizi imbaraga zitwara iyo umuntu yafunzwe kugira ngo azavemo, ntabwo ari ibintu byoroshye. So niyo mpamvu twasubiye muri aya mahugurwa y'imyitwarire kubera ko twifuza kuba ishyaka rikura, atari ishyaka rikomeza kuba riri mu bibazo twagombye kuba twaravuyemo. Nawe iyo umuntu abyaye umwana wishimira ko umwana wawe akura. Iyo umwana ari muto hari ibintu umwana akora abantu wese kuva ko nta kibazo, ararira, ashobora kwiyanduza, nta kibazo byose. Ariko uyu mwana ageze imyaka 5 akomeza kuba wa wundi wiyanduza, ndavuga uyu mwana afite ikibazo. Uyu mwana kuko atasabye po, siko bigenda ababyeyi. Ukabona icyana cy'imyaka 7 kirimo tuvuga uyu mwana afite ikibazo. Muri kumva ubu natwe nuko nicyo ndimo kubabwira, natwe turishaka tumaze imyaka uburenze 10 tukora twaratangiye, tukaba tumaze imyaka kuva 2013 twemewe n'amategeko, ukizaho kugeza ubu imyaka 7 twemewe. Uvuga ngo tuvuze ko turi umwana w'imyaka 7, umwana w'imyaka 7 hari ibintu adakora. Ariko n'ishaka birenze imyaka 10 hari ibintu natwe twagomba kuba tugezeho, naho twakwitwara nk'abatangiye ejo. Hari abo mwumva bagitangira ibyo bakora ntabwo ariyo twakora. So niyo mpamvu twateguye aya mahugurwa kugira ngo dusobanukirwe kurushaho uko tugomba kwitwara, kuko ni ishaka rizabaho igihe cyose. Ntabwo twakoze ishaka ry'umunsi umwe, ni ishaka ndetse bamwe tuzasaziramo ari kuri tugejeje handi kure cyane. Murabyumva ngira ngo ntabwo ari ukuvuga ngo ni mvuze nk'umushinga, ntabwo ari umushinga w'akanya gatoya, ni umushinga w'ubuzima
bwose ntabwo ari urabona projet zikorwa uvuga ngo projet ni imyaka 3 ni imyaka 5 hano abatekinisiye babizi cyane barabizi ukasinya na contrat nyuma y'imyaka 3 projet kabirarangiye nyuma y'imyaka 5 kabirarangiye ugatanga gushakisha ntabwo ari projet ni igikorwa twateguye cy'ubuzima bwacu bwose ubuzima bw'igihugu ni ubuzima bw'igihugu ariko kandi n'isi yose kuko twebwe dufite n'umwihariko yuko ishyaka ryacu rifite n'andi mashami ku isi yose. So ubwo iyo niyo gahunda ya mbere turi gukora uyu munsi. Ya kabiri turagira n'inama ya biro politike isanzwe uko tufite abaduhagarariye mu nzego cyane za biro politike barahari, ariko twatumiyemo n'abuturere ntabwo aba muri biro politike kubera ko twasanze ubumenyi dufite tutagomba kubusangira twenyine. So ni ukuvuga ngo twatumiye nibura abantu 4 bavuye mu buri karere twose uturere 30 barahari cyangwa barahagera mu kanya. Noneho akaba na biro politike basanzwe. Umuvuga biro politike igizwe na bande nabibutsa, igizwe na comité executif centrale igizwe n'abantu 9 yandi mwitoreye, ikongerwaho n'abakomiseri uteranyije abakomiseri na comité centrale byari cyo bita NEC, comité executif national, ibifite abantu 22. Aba 22 nibo bongeraho komite z'intara. Komite y'intara ukurikije iyo twashyize mu itegeko irimo abantu 6, bambo perezida, vice perezida, secrétaire, organizing secretary, utwita coordinateur, ushinzwe itangazamakuru, undi umwenda mwibagiwe n'uwuhe cyane abavuze bose ariwo nibagiwe, perezida, vice perezida, secretary, ushinzwe itangazamakuru, trésorier nera nibagiwe na coordinateur. Noneho iyo twoze biro politike yaguye tutubiramo abajyanama, bafite abajyanama 6. Ariko ntabwo twahisemo twavuze ngo kujya dukore biro politike yaguye katusige babandi 6 abajyanama ahubwo tutumira bo mu turere kugira ngo niburi gukora bishaka bigere mu turere twose aho kugira ngo bigarukire muri biro politike. Iyo byari kuba dufite ubushobozi buhagije bose twari kwatumira, ariko kubera ubushobozi uko buhagaze ibintu nyine bijyana na budget twakoze gutyo. Ubu abitwabizigana na biro politike, nyuma yaho tuzaza gusoza inama n'abanyamakuru nayo turayikora dusoza. Ubwo gahunda zose tuzabagezaho. Ubwo hamwe n'ibyo narengira ngo nongere mbashimire kandi ntangaze ku mugaragaro ko amahugurwa atangijwe. Murakoze cyane. Green Party oye! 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 Green Party oye! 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 Igihe iki demokarasi aho ndikumva morale ntoya cyane kandi ntabwo twaduherukanye, niyo mpamvu twatubonye n'akanya ko kwishima tukagana tukajya imvugo y'iki gihe basaba ngo ni muri mudu tukajya mu mujyi. Amazina yanjye nitwa Tuyishime Deo, ndi umunyamabanga ushinzwe itumanaho n'itangazamakuru mu ishyaka Green Party. Akaba ari njyewe ugiye kubafasha muri iki kiganiro. Sinzanye ibintu bidasanzwe, ahubwo umunyarwanda aravuga ngo kwiga no kugira gute no guhozaho. Turaza guhanahana ibitekerezo, buri wese agira uko buri wese afite ukuntu abyumva, buri wese agira ukuntu abisobanura. Tugiye gutangirira mwabibonye hariya umutwe wa politike ni iki. Ese umutwe wa politike ni iki? Wowe ubyumva ute? Wabitekereza gute? Umusesenguzi we yaravuze ati ni ihuriro ry'abene gihugu. Murahumva ahantu ihuriro ry'iki? Ni ukuvuga ngo abakongomani n'abanyarwanda ntabwo bashobora gukora umutwe wa politiki, cyangwa ngo umugande aze kuba umurwanashyaka wa DGPR, ntabwo bishoboka. Ihame
umunyamategeko yashingiyeho nuko uwo muntu agomba kuba ari umunyagihugu, ari umunyarwanda kandi afite ubwene gihugu bw'iki bw'ubunyarwanda bw'icyo gihugu. Nuvuga ngo rero bariya abantu bari mu mutwe wa politike ni abantu bagomba kuba bahujwe n'ibitekerezo n'imyumvire imwe. Ndashaka kuvuga iki hano? Ni ukuvuga ngo turi kujyana Green Party oye! Reka dukomeze. Ni ukuvuga ngo abantu ikintu kiduhuje, reka nkoreshe ijambo nuko bagiye bari manipira nabi, ariko hari icyo bita ingengabitekerezo. Murabyumva neza? Ubu ni ukuvuga ngo twewe dufite ingengabitekerezo ya opposition yo kureba ibitagenda neza, ariko n'ubundi tukabitangaho iki umusanzu. Ni ukuvuga ngo impamvu uyu munsi kampanye zitangira abantu bakiyamamaza, wajya kureba ugasanga abantu bari gukurikirana umurongo wa politike, bari gukurikirana RPF na Green Party. Muti ni ukubera iki? Ni ukubera ko hari ziriya federasiyo cyangwa amahuriro bahari, aribyo bita ntuza biriya bakoze RPF na za PSD, hariya tubyita gushya koalisiyo. Yego, ni amahuriro ariko n'ubundi ari amahuriro y'amakoalisiyo abahuje umurongo umwe na RPF. Niyo ngengabitekerezo bari mu ngengabitekerezo imwe yo gukorera hamwe, ariko natwe noneho twe tukaza turi opposé nabo, ibyo turi gukora bitandukanye nabo. Ugasanga noneho y'amashaka yandi yazimiye ntabwo arimo aragaragara, kubera ko hari umuntu uri hejuru yabo uhuje umurongo nabo. Hari noneho n'undi wundi wa kabiri nawe wavukije igitekerezo gitandukanye n'icy'ababandi. Ni ukuvuga ngo bitewe n'umurongo turiho ni ihame ko dukurikirwa n'abantu benshi. Kubera iki? Kubera ko hari abantu ntabwo muri politike si ukuvuga ko abantu bagomba kubona ibintu kimwe, ntabwo ari ihame. Kandi niba mutabona ikintu kimwe ntabwo ari ubwanzi, dukunda kubisobanura cyane. Ni ukuvuga ngo hariya rero abanyapolitike ni abantu bicaye hamwe bahujwe n'ibitekerezo n'imyumvire. Ikindi noneho rero muri iyo myumvire harimo guteza imbere imibereho myiza y'abaturage bose. Ni ukuvuga ngo reka mvuga kuri aka kantu, abaturage bose. Ni ukuvuga ngo niba ishyaka ritsindiye ubutegetsi, tukavuga ngo tubonye nka DGPR tubonye umwanya wa perezida wa repubulika, bya bitekerezo twakoresheje mu ihiganwa, ni ukuvuga ngo bisaranganyijwe abaturage bose, ubutegetsi busaranganyijwe abantu bose. Nakoze ikindi noneho rero bagomba aba bantu bagomba kuba bafite ibitekerezo bigamije iterambere ry'igihugu. Ariko noneho cyane cyane hari umugabo agomba gukoresha imvugo isekeje cyane, akavuga ati ishyaka ryanjye, ese ko yavugaga irye, yarangiza akavuga ati ntabwo narizanye kugira ngo ntabwo ari ishyirahamwe cyangwa koperative yo guhinga amateke. Ahangaha ni ahantu hakomeye cyane. Ni ukuvuga ngo niyo ntego, ni ikintu kiduteranirije ahangaha cyatumye twitwa abo tugomba kubaho, ni uko tugomba kugera ku butegetsi. Ni ukuvuga ngo ishyaka ritandukanye na koperative, ritandukanye na ONG. Ni ukuvuga ngo Serafine namusanze mu ishyaka ariko ategereje ubutegetsi.
ntabwo ategereje amafaranga azava kuri konti y'ishyaka cyangwa kuri konti ya Habineza, reka bivuge gutyo, ahubwo ategereje iki? Ko ishyaka rigomba gutsinda rikabona imyanya, rikabona ubutegetsi, nawe muri kategori cyangwa mu rwego arimo nawe akisanga ahantu. Murabyumva neza? Ni ukuvuga ngo iyo ishyaka ritsindiye ubutegetsi bamanza bareba bakavuga ati prioritaire, abantu b'ingenzi ni abantu bagiye gushyiraho umukuru w'umudugudu, bazareba wa muntu ruvuga ngo nyine niyo mpamvu b'abanyarwanda bavuga ngo na nyina wundi nabyara umuhungu nawe uzabyara umukobwa. Murabyumva neza? Ni ukuvuga ngo ntabwo twagombye kugira ishyari, ahubwo twagombye kugira ishyari ryo gukora kugira ngo natwe tugere ku butegetsi. Utazumva ngo runaka bamunomye yabaye meya cyangwa yabaye iki, ntabwo bigomba kugutera kunungurika cyangwa kurakara, ahubwo bizagutere nawe umuhate wo kugira gute gukora kugira ngo ugere ku butegetsi. Ni ukuvuga ngo rero ni icyo ngicyo cyonyine. Ntabwo turi abapasitori b'itorero ngo turaturisha, ntabwo turi abapadiri ngo tuyobore za paruwase, ahubwo intego ya mbere nyamukuru ni uko tugomba kugira ku butegetsi. Mu ntego rero bitewe na cya gitekerezo cy'abarwanashyaka bicaye bagatekereza bakavuga ati turashaka gukora ibi ngibi, niho bahitamo. Ariko hari n'abavuga bati twebwe tugiye kwegura intwaro, tugiye turwane. Ibyo ni ibitekerezo byabo, ariko hano twebwe intego yacu ndetse n'itegeko nshinga ry'u Rwanda ryemera ko umuntu wese ugushaka ubutegetsi agomba kubufata mu buryo bw'amahoro. Kugera ku butegetsi ni inzira za demokarasi, ni amahoro, kugira ngo ubashe kugira gushyira mu bikorwa bya bindi watekereje. Ibyo ngibyo wabashe gutekereza rero nibyo biza muri ziriya politiki porogaramu zacu, tukagera biza muri ziriya manifesto zacu. Mujya mwumva ngo za manifesto, ubundi mbere yuko ureba ishyaka n'uko ugiye kurijyamo, akenshi abanyarwanashyaka bazi gushishoza bareba manifesto bakavuga ati ibi bintu se iri shyaka ko mbona rifite ibintu byiza cyane. Turi mu matora ya perezida wa repubulika, haje umuzungu aje kugira ngo muhe ikiganiro, ndamubaza se kuki ari twe wahisemo. Aravuga ati narebye muri porogaramu y'ishyaka mbona mufite ibitekerezo byiza abarwanashyaka bashobora gukunda, ndetse n'abanyarwanda bakabakurikirana hamwe na mukeba wanyu FPR. Ni ukuvuga ngo rero niyo dukora mobilisation cyangwa dukangurira abantu, n'ubundi dushingira kuri wa muzi w'iki ku bitekerezo by'ishyaka. Bivuze ko iriya manifesto ariyo Bibiliya y'ishyaka. Pardon? Ibi nayigarure n'ubundi ndetse tugezeho. Aha ibanza naso subira inyuma ibitegetswe itegeko ngenga rero rigenga amashyaka mu Rwanda risobanura uburyo bari abantu bagize igitekerezo cyo gushinga umutwe wa politiki bagomba kwitwara. Ni ukuvuga ngo ejo n'ejo bundi umunyapolitike atagize uko yitwara, nibyo perezida yahoze avuga, usanga biteza ibibazo kandi nawe akabijyamo atabizi. Hari ibitegetswe rero umunyapolitike
mu gihe cy'amatora cyane cyane hano niho itegeko ribivuga, mu bihe by'ihiganwa muri politike by'amatora, umunyapolitike n'umutwe wa politike bategetswe cyane cyane ibi bikurikira. Ni ukuvuga ngo hano ntabwo basize umwana na nyina, bose babashyiriye hamwe. Hari ukwirinda imvugo, inyandiko n'ibikorwa ibyo ari byo byose bishingiye cyangwa biganisha ku ivangura n'amacakubiri. Turiho muri za 1993 ngira ngo hari icyo bitaga politike y'inkubiri y'amashyaka. Ni ukuvuga ngo hari ikintu cyaje cyitwaga opposition hutu, ndetse abamwe mu bantu bo muri za MDR bashakaga baravata abahutu nibo rubanda nyamwinshi, reka none aricyo kintu tujyana imbere tugipromoting. Habanza MRND, hamaze kuza MRND haza MDR ariko nayo kugira ngo babicange neza hazaho icyo bita MDR na MDR power. Nyuma yaho haza CDR y'ababucana, bose ugasanga barimo barashyira ikintu cya mbere cyitwa ubwoko. Rero ni ukuvuga ngo iyi politike y'amoko iheza bamwe igafungurira abandi, kandi twabonye ruguru ko umunyapolitike mwiza cyangwa n'umutwe wa politiki uvuka ugomba guharanira inyungu z'abaturage bose muri rusange. Ikindi cya kabiri ni ukuvuga ngo mu munyapolitike yirinda amagambo. Ururimi rw'umunyapolitike ni ukuvuga ngo rugomba kurangwa n'ubutabera, rugomba kurangwa n'imvugo yubakwa, ndetse akaba ariwe nawe bashakiraho amategeko n'imvugo nziza ndetse n'imyitwarire myiza. Ni ukuvuga ngo akenshi usanga mu matora mu nkundura n'iki byose, hari n'igihe umuntu ashobora kureba akavuga ati runaka asanzwe ari umuntu w'igihubutsi, reka mutege mutego. Yamara kuwugutega ukagira gute ukawugwamo, wamara kuwugwamo bakagufata bakagutwara. Icyo gihe ntaho ishyaka rikurengera, ntaho umutwe wa politiki kurengera, ahubwo icyo gihe batangira kugutunga agatoki, amategeko agatangira akakunesha. Rero umunyapolitiki akwiriye kwirinda imvugo mbi. Mubona bari abamugesera n'amagambo bavugiye muri mitingi ku Kabaya, ariko kugeza uyu munsi ururimi nanirwa kigira gute, nanirwa kiburana. Arimo arashyiramo inzitizi, agashyiramo agasubirishamo imanza, akihana abacamanza, akagira gute, ariko nta kindi. Niki? Ni ururimi. Niyo mpamvu umunyapolitike mbere y'uko avuga agomba kumanza yakaraga, akareba impande enye, yarangiza akabona ubugira gute akavuga. Ni nayo mpamvu ndagaruka ahangaha cyane ndahavuga, ni nayo mpamvu ushobora gusanga ururimi imvugo imwe y'umunyapolitike abantu bayuririyeho cyane, kubera ko bakagira uko babidevelopa. Ni nayo mpamvu usanga umutwe wa politike ushyiraho mekanizme, bakavuga ati hari abantu bafite inshingano zo kuvugana n'iki n'abanyamakuru, kuko wowe kubera ko wenda n'ubushobozi buke n'amakuru menshi udafite, itangazamakuru ishobora kugucarenjinga ugasanga uvuze ibiri hanze ya wa murongo wa politike umutwe wanyu mwashinze ugenderaho. Haraho twamenye ngira ngo mu matora y'abadepite itangazamakuru ryihengekanye umwe mu barwanashyaka babo, rimutunga mikoro, imvugo ye bayigira nini. Murazi social media zateye n'iki byose, ku buryo iyo ishyaka ryacu ritaba rifite uko rihagaze, iyo ishyaka riba rijegajega, abantu baba barafatanye mu mashati batangira kugongana. Ni ukuvuga ngo rero imvugo
abanyapolitike dukoresha, kandi none bari ukuntu bavuga ngo nyiri umutwe munini nta mijugujugu igira gute imurenga. Uravuga abandi bagakuba gatandatu, murabyumva neza, bagakuba gatandatu. Niyo mpamvu ariko n'ubundi ntabwo twahamagara kugira ngo abantu baceceke, ahubwo nuko tugomba kugira indangagaciro, tukagira indangagaciro z'umunyapolitiki. Ikindi noneho rero umunyapolitike ahamagarirwa ni ugutoza abayoboke nuvuga ngo umunyapolitike ndetse n'umutwe w'abanyapolitike usabwe kugira ngo bahamagarire abayoboke babo kujya mu ihaganwa mu mahoro n'ubwubahane nta muvundo. Ejo bundi hari amatora y'abasenateri, ishyaka ryacu ryagiye rihamagarira abantu gutanga za kandidatire. Bagiye bahamagarira abantu gutanga za kandidatire, iriya buriya ni ubushake bwa politike nabwo, abantu bakisanzura ndetse muri za njyanama, kubera ko itegeko nshinga ry'u Rwanda cyangwa itegeko rigenga amatora ntabwo rivuga ko imitwe ya politiki igomba guhatana ku myanya ya ba meya na ba visi meya, ntabwo rivuga ko umwanya wa perezida w'inama njyanama, ariko abarwanashyaka bacu nabo bagomba kugira ako kayihayiro ko kugira gute ko gutanga za kandidatire mu bice byose, kugira ngo nazo tugire gute twibone mu nzego zigize gute zitandukanye z'igihugu, kandi byose bigakorwa mu buryo bw'amahoro, ubwubahane ndetse nta muvundo, nta kwikanyiza. Ikindi noneho tugomba kubaha abahiganwa, ndavuga ngo mu matora tukabubaha, ntitubasebye, ntitubandagaze ngo bariya ngo nubwo bimeze kuriya ngo nizo twagombye kugenda kuriya ujya. Turabubaha kabone nubwo badushotora ko twe ntitugire gute ntitubashotora, ntitumere nk'abantu bahanganye, kuko umurima turimo turarwaniramo dukeneye guhinga ni wa murima witwa abanyagihugu cyangwa abanyarwanda. Nkuko mwabibonye twese tuba turimo tuzana mu nyungu z'abaturage. Ikindi noneho rero hari ikintu cyitwa kuvugisha ukuri, yaba mu ihiganwa ry'amatora yaba no mu buzima busanzwe. Igihe uvugisha ukuri, igihe uhagaze neza muri politike ndetse na za nzego z'ibanze twirirwa duhanganye nazo, ntabwo tugomba guhangana nazo, ahubwo nuko twuzuzanya nazo. Rero twagiye tubona henshi mu ntara abarwanashyaka bacu bagenda batumirwa mu nama zitandukanye za sosiyete sivile se, z'abavuga rikijyana, inzego zifata ibyemezo, ariko ni ukubera ko bari abarwanashyaka baba barabashije kwihagararaho kandi bakaba bafite imyitwarire myiza, ndetse ku buryo n'umuyobozi w'akarere ashobora kuvuga ati runaka ndamuzi ni inyangamugayo, rikamuhamagare nubwo ari mu wundi mutwe wa politike, ariko nawe agira ibitekerezo ashobora gutanga muri izi nama nyunguranabitekerezo zitandukanye. Ikindi noneho ni ngombwa ko duhora tumenyesha abanyarwanda amahame remezo na gahunda by'umutwe wa politike wacu bigamije kubaka igihugu. Ingingo ya mbere, abantu reka nze ku ruhande rwacu rwa DGPR, kumva abantu birakwiye ko tubumvisha opozisiyo. Turagenda tugahura n'abantu batese ko none mudaheruka kuvuga, ariko none turimo turavugira mu nteko ishinga amategeko, tukabasobanurira tukababwira tuti rero opozisiyo ni ukudahuza imyumvire. nazo mbabwira ngo muri politike ntabwo abantu babona ibintu kimwe, kandi kuba abantu batabona ibintu kimwe ntabwo ari icyaha, sibyo? Icyo ngicyo nicyo cya mbere tumanza twumvisha rubanda, noneho tukabereka ko nubwo bagenzi bacu hari ikivi batangiye, ariko natwe tugomba gutanga umusanzu, kandi umusanzu tukawutangira hehe? Mu mutwe wa politike wacu. Icyo ngicyo rero ni ngombwa kugira ngo duhure tubamenyesha amahame remezo yacu,
tutabereka ko ntabwo twe turi FDLR, ntabwo turi RNC n'indi mitwe yose yitwaje intwaro, twebwe ahubwo turi ku kibuga cya politiki, kandi tukerekana ko mu Rwanda hari uruvugiro rwa politiki. Impamvu hari uruvugiro rwa politiki nuko ibimenyetso simusiga tubifite by'abaduhagarariye mu nteko ishinga amategeko batangiramo ibitekerezo, ndetse ko n'abaturage y'abarwanashyaka bacu n'abatarabarwanashyaka mu gihe bashaka kugira nk'ibibazo by'akarengane cyangwa n'ibindi bitekerezo byubaka, dushobora kugira gute kubinyuza ku ntumwa zacu ziduhagarariye. Ibyo rero ni iriya ngingo ya 5 yo kumenyesha abanyarwanda amahame remezo na gahunda by'umutwe wa politike wacu. Ibyo byose rero ni ibintu bigamije kubaka igihugu. Ikindi noneho rero hano irangingo ya 6 ni bijyanye n'amatora. N'ejo tuzaba turi mu matora ya ba meya. Ntabwo ari twe dukwiriye kuba inkundamugayo harimo kwangiza impapuro z'amatora, ibintu byo kwiba amajwi no guhungabanya ibikorwa by'itora cyangwa ibarura ry'amajwi. Ikindi noneho kwirinda kuburana amahugu, gusebya igikorwa cyakozwe mu buryo bwubahirije amategeko. Ingingo ya 7 ndayivugaho. Mu gihe ishyaka cyangwa umutwe wa politike ugifite ubuyobozi witoreye cyangwa abarwanashyaka bashyizeho, uriya mutwe abayobozi nibo bakora ubuvugizi, bakagira ibyo banenga cyangwa bakagira ibyo bagira gute bashima. Ndibuka dusohoka mu matora y'abadepite, buri wese yavugaga ibye. Mwakavuga ati baratwibye, abandi bati ntibyagenze neza, abandi bati byagenze gutya. Ariko niba dufite abantu batureberera, nibo ubwabo bagombye kuvuga bati rero bavandimwe, nk'uko twateranye turi neke, turasanga ibi bintu byakozwe byagombye kugenda gutya, byagomba kugenda gutya. Icyo gihe rero ubivuze uri mu Rwanashyaka, uri umunyapolitiki, ukabivuga utari ku murongo w'ishyaka, ndetse ushobora kubivuga ishyaka rikakwihakana, ukibambirwa kuko ritagutumye kunenga cyangwa guhakana, bitewe n'uko ibintu by'ishyaka byose bigendera mu murongo umwe. Kandi nababwiye ngo abantu ntabwo babona ibintu kimwe, cyane ko abatuyobora baba bafite ubunararibonye. Ikindi noneho ku ngingo ya 8, umunyapolitike agomba kunyura mu nzira zateganyijwe n'amategeko no kubahiriza icyemezo ndakuka cy'urwego rufitiye ububasha mu gihe hari ingingimira zabonetse mu matora. Bya bintu twavugaga n'ubundi, hari mu guhakana ibyavuye mu matora, hari uburyo, hari procedure zateganyijwe z'amategeko. Nukuvuga ngo nibakanye ibyavuye mu matora, bivuze ko ugomba guhita utanga ikirego. Ejo bundi mwarabyumvise ni Marawi, ngira ngo Marawi byarabaye, aho abatavuga rumwe na leta batanyuzwe n'ibyavuye mu matora, urukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga runafite n'ibijyanye n'amatora mu nshingano ritarusesa y'amatora rongeragira gute asubirwamo. Nukuvuga ngo rero igihe uvuga ngo amatora amajwi yibwe, murabyumva neza, ndabizi bikunda kutubaho, ariko noneho wivuga mu munwa gusa, zana ibimenyetso. Ibyo bimenyetso umutwe wa politike wawe ugire gute ubishingireho, babitanga mu rukiko. Twe tuba mu mategeko, hari principe yakivuga ngo ntabwo habura n'ukuri, habura ibimenyetso. Ushobora kuba icyo uri kuvuga ari ukuri, ariko mu gihe nta kimenyetso ufite, uhitamo kugira gute kwihorera. Njya ngira amahirwe yo kujya kuri tele mu gihe cy'amatora, guhagararira ishyaka
ndabaza eske ko mwatubwiye ngo umuntu ntago akwiye guhita avuga gutyo ibibaye kandi ahantu hose tuba turi haba hari media nyinshi eske nk'umuntu nyine wagiye guhagararira ishyaka abonye iyo myitwarire itameze neza siritere mu matora ibaye nk'uwo muntu wo muri media mugezeho uvuga ko ntacyo wabonye cyangwa logically wavuga ibyo wabonye siritere mu matora aho byabereye cyangwa se waza mu buyobozi bwo hejuru bw'ishyaka wenda media ukayibwira ko ntacyo ushaka kuyitangariza aho hantu ndagira ngo muhadusobanurire mutubwire neza n'inshingano z'umuntu wagiye guhagararira nk'ishyaka imyitwarire yahagirira neza ntabwo bacyumvise ariko njyewe ikibazo mfite aka kanya ka none niba tubasha kwitwara neza mu mashyaka turi kumwe mu ruhando nk'umunyamuryango nk'umunyepolitike duhuriye hamwe mu ishyaka haramutse hatabonetse imyitwarire myiza cyangwa ukagira ikindi kibazo wakibariza hehe twabigenza gute murakoze twagira ikibazo kuri tele kandi aho ngaho hari itangazamakuru bakubaza uko wabibonye si ukuvuga ko hari umurongo nyirantarengwa uko umurwanashyaka wo ku rwego rwo hasi atemerewe kuvugana n'itangazamakuru ahubwo icya mbere ni uko muri politike haba kugisha inama dufite amatelefone dufite itumanaho n'iki byose natwe hari ibyo tugisha inama kandi n'uburenganzira bwawe bwo kwifata imbere y'itangazamakuru burahari kugira ngo umanze watekereze icyo ugiye kuvuga kugira ngo kitaza guteza ibibazo ndumva wenda perezida araza kunyunganira kuri icyo ngicyo murakoze cyane ni byiza ko iki kibazo bakibajije kandi twajya tutanga n'urugero hari ibyo ushobora kwita uvuga utagishije inama niba umuntu aje akakubuza kwinjira mu cyumba cy'itora ugomba gutora urumva wakubuje uburenganzira bwawe kandi wagiye urw'indorerezi ibyo umunyamakuru akubajije ibyo wabivugaho bavuga ati rwose uburenganzira bwanjye bwabangamiwe niba umuntu aza akagukubita akagusunika rwose ntabwo ugomba gusharira uruhushya ngo uvugire n'itangazamakuru bagukubise cyangwa se bagusumiza ariko niba ari ugutangaza ibyavuye mu matora nicyo turimo kuvuga icyo kintu resulta zavuye mu matora wowe ntabwo ari wowe uvugira ishyaka kuko icyo ni ikintu kirenze uba uri intumwa watumwe ugomba kubwira abagutumye ati mu by'ukuri byensanzwe bitameze neza bimeze gutya na gutya na gutya bisinye cyangwa se bisinye ushobora kuvuga ati ntubisinye niba bimeze gutya ubona bitameze neza mvuga itangazamakuru cyangwa se mvugane naryo bitewe na gahunda ukuntu bimeze ushobora kuvuga ati turaza kubivugira rimwe tukaza tubone n'amakuru ahandi hose uko bimeze kuko ushobora kubivugiraho ukarara ugeze muri gereza urabyumvanira kandi murabizi ko mu gihe cy'amatora tansiyo ziba ziri hejuru cyane so ni ukuvuga ngo wihaye kujya kuvuga ngo batwibe kandi ishyaka atari rivuze n'ubu wahagararira ishyaka nk'uko yabivuze ishyaka ashobora kuvuga ati ibyo yavuze ntabwo ari byo murabyumvanira ngo kuko tugomba gukora icyo bita sample tukareba n'ahandi hose uko byagiye hari n'igihe bishobora kuba ari ukuri ibyo wavuze sibyo ariko nta kimenyetso na kimwe ufite uvuga gusa mu magambo tubakwitaye ngo wakwiga ntiwamufashe nta na kimenyetso na kimwe ufite kigaragaza ko wawibwe urumva icyo gihe uba ugiye ni ukwanduranya akamita kwanduranya ni ukuvuga ngo niyo ibimenyetso bihari ntabwo uvugira aho ahubwo turabikusanya mukazatwara mu rukiko rw'ikirenga mukarega icyo gihe nibo wavuga ati dore dufite ibimenyetso y'uko batwibye n'ibi numva dewe yize kuganira akantu gatoya ntabwo ari gushaka gukomeretsa umuntu ariko hari n'umwe mu banashaka bacu uri hano wigeze muri aya matora y'ubushize ndumva arayabagati yigeze gutangaza kuri hari ikinyamakuru kimwe cyo kuri YouTube cyamutelefone hakurya hari tuzonze cyane noneho ngiye kuvugana nabo ushaka kugira ngo ndebe ko namubwiye ko n'iki nanjye barandira ikotinga ibyo tuvugana rero ntabizi kuri telefone turangije ahita ati dore nawe byavuze ngibi tubishizeho murabyibuka bamwe bashobora kubyibuka n'ejo bundi byabaye birebire cyane ariko kuko mvugira ishaka ibyo navuze ibyo byashoboye gusevinga ishaka ariko
twashobora kuba twagira mu kibazo tudafite ibimenyetso runaka. No kwitonda nyine ko politike nyine iyo uvuze ijambo ugomba no kuba ushobora kurihagararaho. Iyo uva ari ijambo utahagararaho uretse kurivuga. Akoze cyane nanjye nagira ngo nkunganire ntabwo urugero rwaho nagiye guhagarara ku b'indorerezi mu matora igihe twari muri gahunda ya kamarampaka, amatora ya kamarampaka cyangwa igihe twatoraga oya abandi batora yego. Icyo gihe ariko nari indorerezi ya forum mu Bugesera mageze niyo mpamvu ari byiza ko dukora amahugurwa. Bantunga kamera, hari kamera za Al Jazeera, za BBC, yewe RFI zose zarankurikiranye aho nagiye kuba indorerezi. Bampamagaye ndi mugenda bambwira ko aho ndi bujye hose bansangaye. Noneho ni njyewe wari uyoboye itsinda ry'indorerezi kandi itsinda ryarimo amashyaka yose atandukanye harimo n'aya FPR. Ubwo ni nanjye wagombaga kuvugira kuri mikoro ko ni njyewe wari uyoboye itsinda. Ibyo bambajije byari byo kuri tere uko amatora yifashe n'ukuntu bimeze ndabitanga, ariko ntabwo bari bambajije uko amajwi ameze. Ariko nari uko imyiteguro yagenze, uko tuzu tw'amatora tumeze. Hanyuma tugarutse nyuma y'amatora mu nama yabaye ngira ngo mwarabikurikiranye, banshinja ko nakoze declaration y'amatora kandi ntari mbifitiye ububasha. Mu nama yabaye inama ikomeye cyane yahuje amashyaka, barishinjira aho ngaho basaba kwisobanura. Ubwo byari ikibazo gikomeye, ariko mu by'ukuri njye naravuze nyumubwire ibyo navuze tubihuze na declaration twumve nimba ari declaration. Mbambaje ibyo kuri film kandi ntabwo nari bubu, nari mfite ururimi nshobora kuvuga ibyo navuze, ariko ntabwo nakoze declaration. Bambwira ngo declaration ishinzwe gutanga n'urwego rwanyohereje ari forum y'amashyaka. Nanjye ndavuga ngo ntabwo navugiye amashyaka, njye navuze ibyo nabonye biraho. Iyo ari point ya mbere. Noneho point ya kabiri bambajije ibirebana n'ishyaka. Nubwo nari nagiye mpagarariye forum ariko nari mfite ishyaka nturukamo, nabwo nagombaga kubivuga. Icya gatatu ni njyewe wari team leader. Kuva ubwo izindi gahunda z'indorerezi zose zakurikiyeho ntabwo nongeye kuba team leader. Bariyaranja nyine basimba team leader, ariko ibyo nari navuze ntaho byari bihuriye n'ikibazo. Niyo mpamvu nashoboye gutsinda muri iyo nama. Abari bayoboye inama baravuga bati yari team leader, yagombaga kuvuga, ariko n'ibyo yavuze aba ari byo mutubwira gusa ngo yaravuze si ikibazo, ahubwo turebe twanarayize ibyo yavuze. Mwumva ariyo mpamvu mu by'ukuri iyi nama, ayo mahugurwa yagombaga kuba kumenya neza ko imitego yose ushobora kuyisimbuka. Nunganira nanone ku kindi cya Deo avuga, nuko mu by'ukuri iyo turi muri politike tuba duhanganye, abo tuba duhanganye nabo ntabwo baba batwishimiye. Iyo rero bagize amahirwe bakagufatira ahantu baba babonye amahirwe, ibintu bituma hari amategeko runaka ashobora kuzirika, uba utanze amahirwe kuri bo. Ariyo mpamvu ugomba kuvuga ureba ibyo amategeko ateganya, noneho umuntu ugushaka akabura agufatira, ariko akaba atakwishimiye, ariko nta icyo agutwara kuko ntacyo yagutwara, nta mahirwe wamuhaye. Nanone ni ku bijyanye n'imyifatire, hariho igihe usanga bagenzi bacu ari abanyapolitike ariko batabizi, ugasanga uhagarariye ishyaka mu karere, uba uri umunyapolitiki ukomeye buriya, nubwo ishyaka riba ritaragira imbaraga ngo rimenyekane cyane, ariko uba uri umunyapolitiki ukomeye. Ntugwiriye gusinda ngo ugende ugwa muri za rigore wasinze, cyangwa bagufatire mu rugo rw'umuturanyi wagiye gutwara umugore w'abandi. Ibyo byose ni ikintu gishobora kugushyira mu kaga. Kugira ngo murabizi, bagufatira umugore w'umuturanyi, ntabwo ari umugore wawe, cyangwa bafashe umugore mu rugo rw'umugabo w'umuturanyi, ntabwo ari umugabo wawe, cyangwa bagufashe wasinze urimo urarwana uvuga na gahunda z'ishyaka. Ibyo byose gukuramo mu by'ukuri biratugora, kandi atari uko utari umunyapolitiki, ahubwo ntiwamenye ko umunyapolitiki yitwa. Nubwo n'umwaniraga wahuguye. Nanjye ndashaka kunganira. Ubundi politike ni politiki, ariko
icyo turimo ubu ngubu ni ukumacyuringa ni politics. Tugomba kuba turi macyuwa, tugomba kuba dusobanukiwe n'ibyo dukora kugira ngo niba nagutungura uzamenye ibyo uvuga. Ugomba kumenya situwasiyo ukoreramo na guverinoma ukoreramo. Njyewe byambayeho twagiye Musanze, icyo gihe twari tutaranemerwa, tujyana n'abanyamakuru, tujyana n'iki bose, ni njyewe batumaga mikoro, ari njye bashaka kubaza kandi ntafite uwo mbaza muri ako kanya, nta nubwo bananyemerera. Ariko kubera ko bya politiki njyewe nari ndamazemo iminsi, nzi n'urwego n'aho mvugira uko hameze, n'ibyo mvuga nagombaga kubitekerezaho kandi vuba vuba ako kanya. Nahise mbasubiza bose kandi ni njyewe nta wundi babashije, ni njye babashije, ariko narabashubije mbasubiza neza. Icyambere ko nabashubije neza nuko abantu barebaga televiziyo, abumvaga amaradiyo baje kumbwira bati ibyo bashubije koko babishubije neza. Icyangombwa rero nabyo turimo ubu ngubu nuko ugomba kumenya politike, ukamenya aho uyikorera nuko uyikora. Murakoze. Iyo komite ishinzwe disipurine noneho bakavuga se forumu izajya ijya mu bibazo by'intege by'amashaka, urumva kandi ari amashaka y'ibya politike y'indi ugasanga ari ikibazo. Yego noneho biracyari iyo komite, ariko ibyo byagiye muri forumu byamaze kunanirana. Ariko muri sena inteko ishinzwe gutegeka umutwe wa sena nabo ziyishimira abakifite, ariko ijambo baracyarifite. Yuko rero yavuze amakimbirane ya politike, sena nayo ifite uburenganzira bwo kujya kuba yabijyamo, gutoza ayo makimbirane, binaniranye ikaba yabitwara no mu rukiko. Mbese iyo bitoye mu rukiko ibasabira n'ibihano, bashobora gusabira ibihano yuko utoye politiki waseswa cyangwa bakwirukanwa n'iki. Kandi byabayeho abatoye politiki murawuzi witwa PS Imberakuri, ibibazo byabo byabaye byinshi cyane bitewe n'amagambo yavugwaga n'umuyobozi w'ishyaka, bigira muri forumu, binaniranye muri forumu, bigira muri sena, ndetse sena havuyemo imyanzuro n'ibyakurikiye barayoboye. Noneho ubu nyuma yaho nibo bavuze ati no, iyi komite igomba kuba mu ishyaka. So menye vuba muri komite de disipurine irahari mu ishyaka, ariko ifite ukuntu ikora, ari ukuntu itorwa. Ndetse mu bintu twari kuganiraho uyu munsi, ari mu ngingo turi kuganira mu nama ya biro politike turi gukora mu kanya, turaza kubisubiraho mu kanya. Ariko ukuntu ikora ni ukuvuga ngo iyo habaye ikibazo ntabwo uva kujya kukivugira kuri radiyo ngo Peter yanuse cyangwa Kirema yanuse, oya, wandikira ishaka ryo ritanga ikibazo cyawe muri komite ya disipurine. Ni uburyo bwo kugira ngo dushobore kuba twabimana ingingo, tumenye ngo hari ibibazo komite irimo gukurikirana. Ntabwo wajya muri komite ya disipurine direct ishyaka ritari ryo ryabyohereje, biri mu karere, no mu karere babona ubugirizo za komite mu buryo bwo kuzuza inzego n'ibyo byose zizajya mu turere twose, ku buryo amakimbirane hagati yacu dushobora kuyarangiza hagati yacu bitarenze bijya muri forumu cyangwa se muri sena. Ariko nyamara ni byiza yuko tubyunganiranaho gato, tukabisubiramo gatoya, kuko ishyaka rihora rikura, rifite abarisanzwemo bamenyereye amabwiriza n'amategeko rigenderaho, rifite abantu bashya baryinjiramo kandi rimwe na rimwe binjira no mu nzego z'ubuyobozi, kandi rimwe na rimwe bakaba banazamo atari abantu bamenyereye imirimo ya politike, ari bashya muri politike. Ni byiza rero yuko tugira ibyo twibukirana. Ndavuga ku bintu bibiri ku kijyanye no gukemura amakimbirane, hanyuma mvuge n'uburenganzira dufite mu kuba tubarizwa mu mutwe wa politike runaka. Ndagira ngo twemeranye yuko amahugurwa y'uyu munsi intego nyamukuru aba afite n'ayo gufasha ishyaka gukora politiki y'umwuga. Ikinyarwanda kivuga yuko iyo utihaye agaciro nta wundi ukaguha. Ibikorwa byacu, imyitwarire yacu nibyo bituma abanyarwanda dukorera babasha guha agaciro ibyo tuvuga n'ibyo dukora. Kugira ngo rero bikunde nuko tuba twabashije guhagarara aho dukwiye guhagarara mu mwanya ukwiye. Rero ibyo bintu twemeranye yuko cyangwa se twibukiranye ko tubyemererwa n'itegeko nshinga. Itegeko nshinga ku isi yose
ni itegeko risumba ayandi mategeko yose. Bivuga ko ibyo rifite mu ngingo zirigize nta rindi tegeko riba riri guturuka ku ruhande ngo birivuguruze. Ubwo rwose utarusobanukiwe n'ako kantu akumve neza. Mu itegeko nshinga rero Repubulika y'u Rwanda yiyemeje kugendera kuri politike ishingiye ku mashyaka menshi, kandi ayo mashyaka menshi agomba kugerwamo n'abanyarwanda. Bivuze yuko ishyaka rimwe rukumbi cyangwa abiri cyangwa atatu ntabwo ahagije, cyangwa se ngo abe ariyo ya mbere abe n'aya nyuma, n'uyu munsi n'ejo ubundi hazamuka ayandi. Ni nk'uko n'ishyaka ryacu ry'IPR naryo ryavutse. Kuba rero waba uririmo cyangwa ukamutekereza kubijyamo cyangwa ugashishikariza abandi kubyinjiramo, utazatekereza ko ari ibintu bikwiriye kugutera ipfunwe, cyangwa se ngo wumve hari ukuntu urimo kunyuranya n'amategeko, ngo uvuge uti hari umuntu waturuka ku ruhande akaza akaba yanshinja icyaha cyankoraho kikambutsa uburenganzira cyangwa kikambuza umutekano. Gusa icyo usabwa ni uko inzira zigomba gucibwamo zigomba kuba zikurikije amategeko, ukiyubaha ukubaha abandi barimo n'iyo mitwe ya politiki. Ni ukuvuga ngo niba uri kumwe n'umuntu urimo gushishikariza kuza muri Green Party kandi ubizi neza ko ari muri iri shyaka, gerageza kumusobanurira. Niba utanabisobanukiwe ubigisheho inama bagenzi bawe mufatanyije umurongo wa politiki. Ubashije niba atanabisobanukiwe neza mujye ku nzego zimukuriye kugira ngo musobanukirwe icyo mukwiriye gukora, kugira ngo wa muntu urimo kurokirita cyangwa urimo gusansibiriza utaza kumuteza ingorane zishobora kumubyarira umutekano muke bitewe n'uko yakoze ibintu mu nzira zidakurikije amategeko. Icyo ni ikintu cy'ingenzi gituma duhagarara twemye aho uri hose, waba uri iwawe, waba uri mu nzira, waba uri muri bisi, waba uri ahantu hose hahurira n'abantu umuntu yakagombye kugira isoni. Icyo kintu kitagutera isoni kubera ko wumva urimo gukora ikurikije amategeko kandi utabangamiye uburenganzira bw'abandi. Icyo kintu numva ari ingenzi cyane. Hanyuma ku kijyanye no gukemura amakimbirane, uwatanze ikiganiro Deo yatubwiye yuko amakimbirane mbere na mbere hagati yacu dukwiriye kurebana turi abantu bakuru. Nta muntu ujya muri politike ataragira imyaka y'ubukuru. No mu ngo zacu dushobora kugira amakimbirane, no mu nshuti zacu hari uburyo tubigenza. Ugisha inama mugenzi wawe, uwo mwagiranye ikibazo mushobora kuganira mukaba mwakumvikana ku gisubizo cyaboneka ku kibazo mwagiranye. Ushobora kwiyambaza umuturanyi byananirana, noneho ukavuga uti cyahindutse ikibazo cya politike, reka tuvugane noneho mu rwego rw'abo duhujije umurongo umwe. Abo mwegeranye mukavugana no kuvuga ngo niba abantu muri hamwe, niba ari mu karere, niba ari mu murenge, abo uzi hafi aho ngaho muhujije umurongo umwe mukabivugana. Niba binaniranye ni ukuvuga ngo muhamagara inzego zibakuriye, ni bwa buryo bwo kumenya aho ibintu bigomba guca n'inzira bigomba gucamo, kandi bigakorwa mu buryo bw'ikinyabupfura bitabangamiye uwo mwagiranye ikibazo cyangwa ngo bibangamire n'uwo mugiye kwiyambaza, cyangwa se ngo binasohoke bijye mu nzego z'ubuyobozi bundi butangire kubota bavuga bati niba abantu muri Green Party dore bananiranye. Ni ukuvuga ngo bamusibeje ishyaka muri rusange, noneho bwa butwari twashakaga kuvana mu myitwarire yacu bukaba burapfuye, kandi biturutse ku kibazo cy'umuntu umwe cyangwa babiri, ishyaka muri rusange rigahagwa. Ku bijyanye na ripoti na perezida w'ishyaka yabisubiyemo, igihe turi mu matora cyangwa se hari raporo zigomba gutangwa ku bikorwa runaka byabaye, yaba ari inama, yaba ari amahugurwa yabereye mu murenge, mu kagari cyangwa mu karere, ni ukuvuga ngo hari inzira bigomba gukurikizwa. Ahantu hose nta muryango utagira umukuru. Aya mahugurwa yari akenewe, nkifuza ko wenda ubutaha tuzongera igihe. Hari akantu gato kaducitse ariko dusozerezaho, hari abantu batemerewe gukora politike. Twarebye imyitwarire, tureba umutwe wa politike, ariko hari abatemerewe kujya mu mitwe ya politike. Hari abacamanza, abashinjacyaha, abasirikare, abapolisi n'abakozi b'urwego rushinzwe iperereza. Abo bose ntibemerewe kujya mu mitwe ya politiki, ndetse n'umwana cyangwa umusore uri munsi y'imyaka 18 nawe ntabwo yemerewe kujya mu bikorwa bya politiki. Mbashimiye rero uburyo mwatanze ibitekerezo n'ibibazo ndetse n'umwanya mwaduteze amatwi. Murakoze, ndabashimiye cyane. Ese hari ahantu mwabonaga imbogamizi mu myitwarire y'abayoboke ba Green Party? Murakoze cyane. Badutuye amahugurwa ajyanye n'imyitwarire y'abanyapolitike
mu Rwanda ariko cyane cyane twibanda ku banyapolitike cyangwa se abarwanashyaka b'ishyaka ryacu riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda Green Party kubera ko twabonaga ari ibintu bikenewe cyane kubera ko nk'ishyaka rimaze imyaka 10 yaratangiye ndetse rimaze imyaka irenze 7 yemewe n'amategeko hari ibintu tuba tugomba gusubiraho kugira ngo abarwanashyaka bacu bamenye ukuntu bagomba kugira imyitwarire uko bagomba kuba bitwara ari mu giturage aho batuye uko bagomba kumenya ukuntu bitabira gahunda za leta zijyanye n'imiganda n'ibindi bikorwa bindi ariko no kwirinda ingeso ziba zitari nziza nk'ubusinzi bashobora kujya mu tubari bakanywa bagasinda kandi bibujije mu mategeko y'abanyapolitike abashobora gusanga barwana bakarwana n'abagore babo cyangwa bakakubita abana tubibutsa aya mategeko yose kugira ngo bitware neza kuko turavuga ati ari ibintu nk'umuntu ku rwego tugezeho tutagombye kumvikana ko mu Rwanda cyakwa Green Party yakubise umugore we cyangwa yakubise umwana we mu myitwarire wenda by'umwihariko mu bijyanye n'ibikorwa bya politiki bakora ntabwo navuga ko ari ukuvuga ngo bitwaraga nabi cyangwa se iki ariko nuko tugomba kubakangurira kuko hari za cases tujya duhura nazo tukajya gusanga bamwe afashwe kubera na polisi cyangwa se n'iki wajya gukurikirana ugasanga ari amakosa yabo atari ibibazo bya politiki bazize so niyo mpamvu tugomba kubagira inama yuko nabo bagomba kugenda bubahiriza amategeko kugira ngo be kuzajya badushora mu bibazo byabo bwite kandi atari ibibazo bya politiki kandi tuva kwigisha nibyo byiza kuko bidufasha kwirinda byuza kurusha kuba twakemura ibibazo cyane by'umwihariko musanga ari he n'ubuhe buryo bakwiye kwitwara by'umwihariko nk'abaharanira demokarasi no kurengera ibidukikije icyambere twavuze yuko bagomba kwirinda imvugo mbi imvugo za nyandagazi zo gutukana ndetse abandi kuba barwana nk'uko twavugaga cyangwa se bashobora kurwana n'abagore babo bagomba kubahana ariko no kwitabira ibikorwa bya leta nk'iby'umuganda bakumva ko ari ibikorwa rusange tukabagira inama no kugenda batinyuka bakamenyekanisha ku nzego aho batuye hose ikindi noneho tukabwira yuko nari igihe cy'amatora naho hari amategeko y'amatora adasanzwe bagomba kubahiriza ariko ari mu gihe cy'amatora umuntu yagiye kuri site y'amatora hari ibyo yavuga n'ibyo atavuga ari bigomba kuvugwa n'ishaka ku rwego rw'igihugu nk'ibijyanye no gutangaza amajwi atari mu Rwanda ko hari igihe cyabaye ko hari abarwanashyaka batangiye gutangaza ibyavuye mu majwi y'amatora bamwe batabyemera kandi atari ishaka ryababwiye ngo babivuge ugasanga birimo kutugora nk'ishaka kugira ngo tugire ibyo dutangaza abarwanashyaka nabo batangaje ibindi tukatuma kugira ngo tubigisha discipline kugira ngo bizajye bigenda neza no mu gihe kiri imbere mwakomeje kugutangaza ibintu bimwe bavuga yuko election zibwe cyangwa se amajwi yibwe hariho incidents zagiye ziba ni nk'ibyo twavugaga abarwanashyaka babivuzeho gushize mu matora ari y'abadepite ya perezida ariko ntabwo ari ishaka yari yabivuze nibyo twavuga ati iyo ugiye uhagararira ishaka wemerewe kuba ubuze uburenganzira bwawe ko wabuharanira ariko kuba watangaza ibivuye mu matora ntabwo ari wowe bishinzwe niba ari gutanga commentaire kuri ibyo ni inzego nkuru z'ishaka zagira icyo zibivuga ndumva ni nk'ibyo kuko hari incident nk'izo zabaye no mu matora y'ubushize y'abadepite byarabaye abarwanashyaka bamwe bagize ibyo batangaza kandi atari ishaka ryabatumye so twagira ngo tugende tubigisha kugira ngo byose bigende neza kuko twese dufite umugambi wo kubaka igihugu cyacu kuki iyi conference iza ubu ngubu hari elections mwiteguye n'ubundi nkuko mubizi dufite amatora mu myaka 3 iri imbere ubu turimo gutangira no kwitegura n'amatora ari imbere amatora y'abadepite azaba hari amatora ya perezida wa Republika hari byose kandi murabizi ko tuvuye mu matora ya Sena ibi byose n'abadepite tuyavuyemo hashize imyaka 2 so nukuvuga ngo ubu nk'ishaka ubundi gahunda y'ishaka nyine rya demokarasi nuko rigomba kujya mu matora ribona ubutegetsi nukuvuga ngo ntabwo ushobora kujya mu matora ufite imyitwarire mibi ntabwo ushobora kujya mu matora wica amategeko niyo mpamvu tugomba gushikaza abarwanashyaka bacu ko bagomba kubahiriza amategeko no kugira imitwarire myiza muri rekomandasiyo zatanga cyangwa mwasabye hari icyo mwasabye cyo kutajya barasa mu cyico utorotse gereza ibyo byari biri mu nama ya biro politike y'ubushize twaganiriye ku ibyo twibusaga biri muri manifesto yacu nicyo cyari kirimo tuvuga yuko inzego cyane ziriya za gereza zigomba kuzaga zirinda kurasa umuntu atorose kurasa mu cyico mu bintu twari twagaragaje.